Muri iyi videwo tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora guhindura ikigo, uburyo warekarama amanota yawe wabonye mu bizamini bya leta, ndetse n'uburyo wakosoza imyirondoro yawe. Kurikira neza iyi videwo urebe buryo ki niba utishimiye ikigo bakoherejeho wagihindura mu gihe gito cyane bikoroheye. Urafungura browser, njyewe ndafungura Chrome. Urajya kuri sdms.gov.rw, urahitamo National Exam Services. Urajya kuri Make Appeal. Aha ngaha ushobora guhindura ikigo bakoherejeho. Aha naho ushobora kurekarama amanota wagize mu bizamini bya leta. Ikindi nanone wasaba ko bakosora ni ibijyanye n'imyirondoro yawe. Niba imyirondoro yawe itameze neza, ushobora nabwo gusaba ko yahinduka. Urashyiramo index number, ubundi ukande next. Hano urahuzuza nimero ya telefone y'umunyeshuri, aha urahitamo akarere utuyemo. Aha ngaha urahitamo icyo ukorera appeal. Ushobora kuba uri gukorera appeal kugira ngo baguhindurire ikigo ndetse n'amasekisiyo baguhaye, ushobora kuba uri kurekarama amanota, ndetse ushobora no kuba uri gukosoza imyirondoro yawe. Aha ngaha ugenda uhitamo bitewe n'icyo ushaka gukorera appeal. Iyo umaze guhitamo icyo ukorera appeal ndetse umaze no kuzuza ibisabwa byose bitewe n'icyo wahisemo, ukurikiza instruction zatanzwe, uraza hanyuma ugakanda hano kuri submit appeal, ubundi ugategereza igisubizo. Murakoze gukurikira iyi videwo yose.